yashaririye bake nibo yahiriye besi mo nurava hehe gashira bacyuraga na hema isiyanone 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 None se ntago ari pasiteri nyine nse utari pasiteri ntujye umukingurira ngo uragenzwa n'iki se gapye nashakaga pasiteri nagira ngo nkubwire ko ntawe uhari pasiteri yari yabimbwiye ngo nse mbe nicaye mu hanaraza hansange ariko waruzi n'ibindi yo pasiteri adahari injyubuhari ubu muri macyo umusimbura wa pasiteri injyubuhari hanyuma se bikavuga ko inama mukeneye ho wazimpa ubusa wansengera koko gabye ese gabye uracyanywa inzoga ukuntu wagiye imbere y'iteraniro ukatura ukavuga ko ugiye kwihanuka mu muntu w'Imana ukaba intama y'Imana ubu koko wabeshyaga itorero se cyangwa wabeshyaga Imana sibyo navugaga ibyo ntibikureba nibyo navugaga yabo ntago bindeba koko nanga ko mutagenzwa na kantu kamwe urunwa inda nini pasiteri ntawe hari gabye ngenda agenzwa na kamwe ndishakira umushumba nta kindi nakubwiye ngo ntawe uhari nese wabajwe nuko mubwije ukuri yari twari twavuganye twe twavuganye arambira ngo mbe nicaye mu rugo nubwa mbere mbonye muri urugo koko gabye ibyo nakubwiye wabyumvise iyo adahari ni njyubuhari none si ibyo nje kumubwira abari wembibwira uransengera se urangira inama se ariko umushumba ibyo byose arabinkorera ariko uzi n'ibindi ngiye ngiye kukureka winjire ariko ni ukubera kumbwiye ko mwabivuganye twabivuganye rwose aramubwira ngo mbe nicaye mu ngoraza hansange ngaho injira nta n'uhari ariko harimo mama pasteur n'abakecuru babiri n'umwana wa pasteur ariko yewe hari n'ishyana uje nuti hano zarimbuka Zahora nguwa mafaranga ungana ntabuze kwikorera amafaranga mese ari ibintu birenze kuko kuvuga mu muntu mu amafaranga hari kibazo umva ngiye maze kubirambirwa ntabwo nzajya ngo ubundi yamaze iki si ukuri gumwe bitabi gusa ntacyo bimariye mese ubwo umuntu niba kugira ngo amafaranga ubona amafaranga sense amafaranga sense urumva ari ikintu cya danger nyine ukwiye kwisubiraho ujye umenya kukuze ntabwo ngiye nzahora nguwa uhora uruhinja wondera kandi pita ushatse wakwisubira ako se bro niba umuntu agize gutya akawumva afite taki itabi akubwira mu mabirongo kubera ko ashaka ifege taki se byo ni ibiki nyine ni kwa kundi umva ushatse itabi ukumva utangiye gutikira ukumva urishaka nyine umva gabanya iyo miteto uzajye wishinga bari abana b'abakire iwabo bafite amafaranga ugende mu musangire ibitabi gusa ibyo bizakugeza he cyumenya kukuze
Jumenya kukusi. Ntago ngiye nzajya njya guhangayika ngo nawe ngo uhangayikire. Amafaranga 500 musabye ni yari amafaranga itabisende ngwera mu karubanda nako nzajya. Wagiye ukayatoragura. Urugo yasabiri. Ikintu kitwa itabi nta kintu nzogeye. Yasa amafaranga yose ubundi ni itabi gusa. Ntago nje no gutekereza uvuge ati reka nshaka wenda nkagashinga nakora cyangwa nagira gute. Kose kutangiye kumbwira nabo ngo inoti ya sense abuza umuntu akigurira amafaranga n'ibindi. Bita ujumbabaza ujumbabaza. Ikindi ugomba kumenya kwanza. Ugomba gushaka kwanza nawe ukazajya kwishakira intuzi. Aha nuba. Ntago nyenza ahora nkurera kukugeza ryarize. Umaze kuba umuntu mukuru. Eh. Noneho ngo utangiye kundataho ako kavumo ka urero ukumva ari ibintu bya danger bro. Eh? Ubu ni bwo wanya kara kavumo. Nyine kuzanira utawe. Nimbura umugabo uzaje no kodeje nawe. Yego uri murugo nawange ariko rero ubigeze umaze gukura. Maze gukura ashaka kazi uje gushakaho ahantu. Nta bintu birenze mani nkubite zo 5 sanje nifushakira fege ibintu bitu. Ikintu ubwiye ni kimwe kandi ukiteho. Ngo aya meza nako ukwezi kumwe kurahagije. Ushaka kazi uje gushaka inzu. Nta bintu by'imite tu. Uze nzajya ndera abantu bakuzaba afite ubwana. Kuvubu sininyibizabejo ibyago cyangwa amahirwe nzi byose kwimana ibitegeka kwiganyira no kubusa mbeshwaho no kwizera Yesu niringiye imbabazi ze mbumbatirwa n'umukiza umunda nizeye Yesu ntabwo bamfite Murahumuraho karibu yesashe cyane yahimbazwe yesashe yesashe cyane nicaye murakoze arufite ibihe byiza cyane rwose nabwo bwiza kandi turimo guhimbaza Imana byumvise rwose ubu rero wari usaze nyine twari dufite urugendo yego kwihangana gato hari abandi muri aba muri kumwe twe turakomeje nagiye bose murakoze urakoze na yego ibihe byiza rero murakoze cyane Sankara Sankara Ayo shabite kumba nzindi ukawe bitedra Kose mwana Uzindi kuzindi ukawe sindukira abantu n'itondo binazibite None se sinanje kukura mwana Nanje kukura nyine ngo dukore ya gahunda Gahunda zimeze zitese gahunda zi Gahunda zimeze gute Sutangiye gutangiye kwigira umusazi n'ese na gahunda dufitanye weza na boro tugende tukubite hasi tukabane nakugurisha ngenda shaka umukiriya tugurishe pasu pasu ngo dupasu n'ese ninda kweretse boro ahubwo usanga urashaka kwigira umusazi kuburyo ushaka kujya boro watinye kumanuka mu mazi se ngiye ngatanga ubuzima amanuka n'ese naga ninjye kweretse ahantu yari iri hasi naga ninjye wagutungira urutoki eh Mese kunungira urutoki kuko watinye kumanuka muzi. Kuko watinye kumanukamo ngiye nyemeza nkamanuka. Ni niramvura yari yaguye kuri. Sankara, Sankara, watwaye ibintu neza buhoro. Ibintu utabigenda mu gahoro nanjye nagushikisha mu mwana wanjye.
murambabarira rwose ntabwo nzongera kwica gahunda. Buriya rero Pastor tuba dufite gahunda nyinshi. Tuba dufite gusengera abakristo, tuba dufite guhura n'abandi bantu, kureba iterambere rya Eglise, kureba gahunda nyinshi cyane. Niyo mpamvu murambatoza igihe kwitabira igihe kubahiriza amasaha. Ndabizi ntabwo ari twe tuba tubakeneye twenyine, ahubwo niko nagize ibibazo byinshi, ariko mushumba ntabwo bizasubira kuko nari ngukeneye cyane rwose. Hanyuma se ibyo bibazo ni ibihe? Pastor ndabitekereza nkumva mbuze aho ntangira nawe nsoreza. Mfite ibibazo bimbujije amahoro. Urabona uriya mukobwa wanjye, uriya mukobwa wanjye uriya mwana afite umusore umukunda, ndetse rwose ufite gahunda yo kumurongora kuko yaje no mu rugo kubimbwira. Ariko Pastor sinzi impamvu ntahamanya nabyo. Umutima nama wanjye ntunyemeza kumumuha, kandi ni umuhungu ufite ubushobozi, ufite amafaranga rwose, ariko umutima nama wanjye ntunyemerera kumumuha. Niyo mpamvu narinje kubareba rwose ngo mungire inama. Mami ndakumva Pastor. Uzi ikibazo dufite? Ikibazo cyugarije isi yose, ikibazo cyugarije u Rwanda, especially hano muri Kigali. Ikibazo duhora dusengera umunsi ku munsi ni ikibazo cy'abakobwa bari gushaka abagabo, bashaka urugo. None wowe ugize Imana, ugize umugisha, ugize amahirwe, ugiye gushyingira, wambwira impamvu udashaka gushyingira uriya mwana w'umukobwa? Mushumba rero ubu bimbaje gutyo sinakubonera igisubizo. Nanjye ndwana n'umutima, ariko nawe impamvu n'imwe ituma umutima wanjye utanyemerera kumuha uriya musore. Sindavumbura impamvu, ariko ndumva nta manyamuka kumutanga. Noneho ongeraho ikintu kimeze gutya. Uratekereza uwo musore mu bakobwa bari muri Kigali nta bandi bakobwa bahari bamushaka? Salamu bro. Salamu, salamu. Iyi ni niga yanjye, niyo nakubwiraga. Iyi niga siko ntayimenye umusaza. Bamwita Sankara. Naramwumvise. Sankara we n'abandi twatigitanye twahagarara hano, ariko Sankara bagiye bakorera neza. Uyu nguyu. Umva, ngiye ndabona muri mu mikino, sinzi imikino murimo. Umva kandi ngiye ntabwo ngiye muri deal zimeze nk'izi ngizi zirimo akavuye mwana.
akaye kavuye se nese diro murambwiye ngo hari diro ntawe munyereka ubutunze genda gakira wowe tuza umubwire diro tukina nyine ntago ngiye nyamagara ngo muzigo turi nawe nyereka nyine wowe nyine buretse mwereke genda gakira isiyanone isiyanone